Yes, reka ngusuhuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza wowe ukunda ibiganiro bya CMC TV Rwanda o Citizen Media Center TV. Twizere ko umeze neza kandi uri amahoro. N'umwanya tukugezaho amakuru by'umwihariko amakuru yacu araza kwibanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ariko kandi turasesengura ikibazo cy'umunyekongo n'ubundi ubarizwa mu gihugu cy'u Rwanda yitwa Eritier Ruvumbu Nzinga. N'umukinnyi kabuhariwe ukina muri ekipe ya Rayon Sports. Hari geste yari yakoze ku mukino wahuzaga iyi ekipe ya Rayon Sports ndetse na Police FC ubwo yatsindaga igitego ku munota 55 ni ku mupira w'umuterekano. Hari byinshi yakoze ariko benshi nta nubwo bari kumenya ibyo ari byo. Ntanjye nyireba geste cyangwa se nyiri kureba umupira ntabwo nigeze mbasha guhita menya ibyo ari byo, ariko nyine nicyo itangazamakuru riberaho, nicyo abanyamakuru tuberaho, nicyo CMC TV Rwanda a Citizen Media Center TV ibereyeho. Turagusobanurira uri kumva mu matwi yawe ngo Nzinga Ruvumbu yakoze ibi n'ibi, ariko na n'ubu weho nuramenya ibyo ari byo, ariko turaza kugusobanurira byose ku buryo burambuye. Reka mbanze nkubwire ko muri aya makuru turaza kuba turi kumwe n'uruganda rw'Isaro. Ni uruganda rukora akawunga keza gaseye neza gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe. Aka kawunga kahawe icyemezo cy'ubuziranenge n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge Rwanda Standard Board. Ushaka kurangura gutanga komande bamagare kuri nimero 0788 5614 68. Ushobora kubasanga mu karere ka Rulindo kandi ni mu murenge wa Kisaro, aha niho uruganda ruherereye. Reka nkwikaze noneho ku buryo burambuye muri iki kiganiro. Ni ikiganiro tugiye kwibanda by'umwihariko ku kibazo cy'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Uyu munsi wa none imirwano yakomeje muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu bice bya Kibumba ndetse M23 yatangaje byeruye ko kuri iyi nshuro aho kugira ngo imbaraga izicike cyangwa se icike intege, aho kugira ngo isubire inyuma, ngo ahubwo iri gukora ibishoboka byose, iri kwegeranya imbaraga zose kugira ngo bashobore kuba batsinda uwo bita umwanzi ariwo Felix Antoine Tshisekedi. Kuko kuri bobo batangaje ko ikibazo bafite batagifitanye na Congo, ahubwo bagifitanye n'ubutegetsi bwa Congo. Muri make ngo abanyekongo bo nta kibazo M23 ibafiteho, ahubwo ubutegetsi bwabo aribwo buyobowe na perezida wa kiriya gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, Felix Antoine Tshisekedi, ngo aba M23 nyuma y'imirwano yabaye ku munsi w'ejo. Uyu munsi nabwo baramukiye mu mirwano mu gitondo, nibwo itangazo ryasohotse. M23 mu matangazo menshi isora ikunze kugaragaza ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo by'umwihariko nyine uruhande rw'icyo gihugu, ubwo iyo tuvuze uruhande rw'igihugu cya Congo tuvuga abasirikare b'iki gihugu aribo FIDC, ariko kandi tukongeramo n'abarimo SADC, abarimo MONUSCO dore ko nayo yinjiye muri uru rugamba, abarimo ingabo z'u Burundi zifasha FIDC kurwana, ariko kandi n'abarimo rwose abacancuro, abarimo Wazalendo, abarimo FDLR, ni benshi bari gufasha Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kurwana na M23. Nituvuga rero ngo abari ku ruhande rwa Congo, abo bose nibo tuba turi kuvuga. M23 rero yo ikunze kugaragaza ko kugira ngo yinjire mu mirwano byose bigirwamo uruhare n'uru ruhande rwa Congo. Ni nayo mpamvu mu itangazo n'ubundi basoye uyu munsi wa none bavuze ko nyuma yo kugabwaho ibitero n'igisirikare cya Congo FIDC ndetse n'abambari bayo, ngo M23 ititeguye kwirukanga cyangwa se ngo ihunge nk'uko igihugu cya Congo kibikora, gitekereza ko wenda M23 irahunga. Ni urugamba rukomeye M23 ikomeje kwerekana imbaraga zidasanzwe. Noneho nyuma y'amatora y'umukuru w'igihugu, nyuma y'irahira ry'umukuru w'igihugu, iki gihugu nyine cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo byafashe indi ntera. Ariko n'ubundi turi kuri iki kibazo n'ubundi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse na
na emu makumyabiri na gatatu, dore ko Kongo yo ivuga ko emu makumyabiri na gatatu ari u Rwanda. Reka duhita tubihuza n'ubundi n'ikibazo cya Eritien Nzinga Ruvumbu. Ni umusore w'umukongomani ukinira ekipe ya Rayon Sport. Uyu nguyu ni umukinnyi ukomeje kugaragaza imbaraga zidasanzwe, ibitegatsinda, dore ko rwose nko mu mikino nk'itanu iheruka yose ashobora kubonamo igitego by'umwihariko noneho ku mipira y'imiterekano izwi nka kofra. Rwose uyu Eritien Nzinga Ruvumbu ni umusore udashidikanywaho. Ku mugoroba washize rero ngira ngo twabigarutseho, nibwo habaga umukino wa Police FC ndetse na Rayon Sport, maze ku munota 55 Eritien Nzinga Ruvumbu atsinda igitego cya kufura. Ni igitego yishimiye mu buryo budasanzwe, maze abikoramo cyangwa se akora ikimenyetso cyakozwe na ekipe y'igihugu ya Congo ubwo yakiniraga umwanya wa gatatu na ekipe ya South Africa. Ni ikimenyetso kigaragaza ko u Rwanda ngo ruri gukora genocide cyangwa se rukorera genocide mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni ikimenyetso gishimangira ko ngo u Rwanda ari ikibazo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni ikimenyetso kigaragaza ko u Rwanda ari igihugu kiri kugira uruhare mu iyicwa ry'abaturage bahariya mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ariko nubwo iki gihugu cyabikoze, Canal Plus yerekanaga iriya mikino yo ayo mashusho yarayasibye, ihita iyasiba kubera ko nyine ni ibintu bya twavuga ngo by'amakimbirane. Kandi muri football ubundi kirazira politiki kwivanga na football, ni nayo mpamvu nyine Canal Plus iba yahise imfata izo nshingano igahita isiba ayo mashusho. Ariko ku mugoroba washize nk'uko twabibatangarije nyine mu makuru twakugejeho ku munsi w'ejo muri uwo mukino nyine wagombaga kuba, ngira ngo twabigarutseho nta gakakanya nge ngiye kukubwira rezilita z'umukino aho umukino wagenze. Ahubwo turagaruka kuri iyo geste nk'ikivuze ese kubera iki abanyarwanda bahagurutse bose bakavuga bati Eritien Nzinga Ruvumbu ntabwo akwiye kuguma hano mu Rwanda. Uyu Eritien Nzinga Ruvumbu biravugwa ko iriya geste yakoze, kuko ni geste yakozwe n'abanyekongo, ni geste kuri profile, abafite profile cyangwa se abakoresha Twitter bajye kureba Twitter y'umugabo witwa Patrick Muyaya. Uyu ni umuministri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ni ministri w'iki gihugu. Mujyeho murebe profile ye kuri Twitter, ni Twitter cyangwa se X, ini yahoze ari Twitter nyine ubu ngubu ni X. Mujye umurebe profile ye, ni profile ya kiriya kimenyetso Eritien Nzinga Ruvumbu yakoze. Iki ngiki rero Patrick Muyaya yagishyizeho nyine nk'ikimenyetso kigaragaza u Rwanda nk'ikibazo cy'uko nyine ibibazo byose biri mu gihugu cy'u Rwanda byose. So rero nyine nyuma y'ibyo byose, nyuma y'iyo geste wenda tugende no kubyo nyine uyu Patrick Muyaya abashatse gusobanura, nakubwiye ko kuri Twitter ushobora kubisangaho. So byabaye ikibazo ku buryo ubu tuvugana ndi gukora iki kiganiro ekipe ya Rayon Sport iri mu biganiro ndetse iri mu nama y'igitaraganya iyobowe na Perezida Jean Fidèle. Abanyamakuru batandukanye bakomeye barimo KNC, abarimo wa Sam Karenzi, ni ibintu babyukiyemo, ndetse kandi bikaba binavugwa ko Ferwafa ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda hari icyo ryatangiye gukora by'umwihariko gutekereza. Ariko noneho ahantu biri gukomerera ni ahantu biri kuvugwa ko uyu Eritien Nzinga Ruvumbu ibi yabikoze ku bw'itegeko cyangwa se ku bw'ubusabe bwa Leta ya Congo. Leta ya Congo yari yasabye uyu Eritien Nzinga Ruvumbu gukora iki gikorwa, niho biri kubera ikibazo, kuko byanashobokaga ko wenda yanashoboraga gusaba imbabazi, byanashobokaga ko wenda hari ubundi buryo yashoboraga kwisobanura ndetse na Rayon Sport ikamufasha. Ariko kubera ko biri kuvugwa ko binyuze muri ambasade ya Congo ya hano mu Rwanda, ariyo yari yasabye Eritien Nzinga Ruvumbu, ndetse muri iki gitondo bikaba byavuzwe ko uyu Eritien Nzinga Ruvumbu yerekeje kuri ambasade ya Congo rwose kugira ngo bagire ibiganiro. Uyu nguyu akaba ari we wifashishijwe nk'iturufu by'umwihariko bashingiye ku kubana umukino wacaga kuri televiziyo y'igihugu, abanyarwanda barabireba, abanyamahanga barabireba. Ni ukuvuga noneho byari mu rwego rwo kwerekana ko ibyo Congo ivuga no mu Rwanda, abari mu Rwanda, abanyekongo bari mu Rwanda nabo ariko babyumva. Ni ukuvuga Eritien Nzinga Ruvumbu gukora iriya geste ni ukwerekana ko n'abanyekongo bari mu Rwanda
ari uko babyumva, bumva ko igihugu cy'u Rwanda kiri gutsikamira Kongo cyangwa se abaturage bamwe na bamwe b'Abanyekongo, ndetse kandi ko hari ibikorwa bibi bitari byiza igihugu cy'u Rwanda cyaba kiri gukora muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nk'uko bitangazwa kenshi n'ubutegetsi bwa Tshisekedi, perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. So ibyitezwe rero dusoza kuri iyi case, ibyitezwe mu kuva kuri bigomba kuva muri iyi nama yaba ya Rayon Sports yaba ya Ferwafa igomba guterana yaba iya League, byose bigomba guterana bigakorana bikiga ku kibazo cya Eritier Nzinga Ruvumbu. Imyanzuro ishobora rero kuba yavamo umwanzuro wa mbere ni umwanzuro ufite aho uhuriye no kuba uyu Eritier Nzinga Ruvumbu bidahindutse, nshobora no gusoza ushobora no kuza kureba iyi nkuru already yamaze guhagarikwa, kuko ntabwo iraza kuba ikiri breaking news, kuko ntibivugwa usibye kubyemprima gusa cyangwa se kubihumugisha, ariko ubundi bidasubirwaho. Eritier Nzinga Ruvumbu ashobora kwirukanwa, amasezerano ye ashobora guhita aseswa, maze bigahita byemezwa ko Eritier Nzinga Ruvumbu atakiri umukinnyi wa Rayon Sports. Gusa abasesenguzi mu bya politike benshi bari guhuriza ku kuba uyu ari umutego Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, uyu mutego ikaba nyine yarawuteze biciye muri Eritier Nzinga Ruvumbu, ugomba nyine gukoreshwa nk'igikoresho nyine nk'uwo mutego, uyu akaba ari umutego nyine Kongo yakoresheje kuri Eritier Nzinga Ruvumbu. Gusa ni nayo mpamvu twavuga ngo imyanzuro niyo mpamvu yatinze gufatwa, kuko byarashobokaga ko nyuma y'amasaha atari menshi Eritier Nzinga Ruvumbu yashoboraga guhita ahagarikwa, ndetse Ferwafa ikaba yasohoye statement, ndetse kandi na Rayon Sports ikaba yaramaze gusohora imyanzuro, ese kandi na Ligue ikaba yaramaze, ndetse na Ministeri yaramaze kubisohora itangazo. Ariko kubera ko babizi neza ko ari umutego, ni nayo mpamvu Leta y'u Rwanda cyangwa se n'izindi nzego zitari zo mu mupira zatinze cyangwa se zirinze kwinjira muri iki kibazo, ahubwo Ferwafa ndetse na Ligue ndetse na Rayon Sports akaba aribo bagomba gufata inshingano z'iki kibazo bakagikemura bitarinze bijya mu zindi nzego, kuko biramutse bigiye mu zindi nzego ni umutego ukomeye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yaba yateze Rwanda. Reka dutegereze turebe ese birarangira bite. Nzinga Ruvumbu arahagarikwa ave muri Rayon Sports, arababarirwa, ntabwo tubizi, byose nibyo uraza kumenya mu masaha ari imbere. Twebwe turahari kugira ngo tukugezeho ibiba bigezweho kuri CMC TV Rwanda. Reka nkubwire ko nje nitwa Jean Bosco Bayisenga, niba utarakora subscribe yikore kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi, maze ushobore kuba uwa mbere umenya amakuru meza kandi yizewe. Ndagushimiye cyane.